Ufite indoto zo kwikorera. Waba se waratangiye gushyira mu bikorwa inzozi zawe zo kwihangira umurimo? Bana natwe tukugezeho amakosa atandatu abantu bagwamo mu gihe bagitangira kwikorera. Iyi ni Impeta TV. Niba uri mushya kuri iyi channel, kora subscribe ndetse ukande ku nzogera ujye ubasha gukurikirana poste zacu zose. Ikosa rya mbere new entrepreneur cyangwa se umuntu ugishaka kwikorera ahura naryo mbere na mbere ni ikosa rijyanye no kumva yabivamo. Iyo ugitangira business uhura n'urucanege rwinshi, rimwe na rimwe ukumva wabivamo ndetse ugatekereza ko kuba rwiyemezamirimo atari ibintu byawe. Iyo ufunguye business runaka ugatangira gukora, ushobora kwira bugacya, bukira bugacya, nta n'amafaranga 200 wari winjiza. Iki gihe bikubera ihurizo ndetse ugakeka ko iyo business itazashoboka, ukumva urahangayitse, ukumva wahita ubivamo. Muri iyi dayirema yo kumva wabivamo nabyo ukabibura igisubizo, igisekeje nuko iyo ugitangira business uba ufite ibikoresho waguze byo kwifashisha, ugasanga ufite utuntu runaka wagiye ugura mu buryo butandukanye twagufasha muri business yawe. Iyo ushatse guhita ubivamo usanga ubuze naho wagurisha bya bikoresho byawe, niyo uhabonye baraguhanjura kuko uba ugiye kubivamo, bakagukubitira mu cyico kwa kundi bajya bavuga kuko ubu bibasangishije bo batari biteguye kubikugurira. Ibi rero ntibyagakwiye gucika intege ngo wumve wabivamo. Ukwiye kumenya ko intangiriro zose burya ziravuna, bisaba igihe kirekire ngo business yawe imenyekane. Si byiza rero gutangira business ngo uhite ucika intege bitewe n'uko ubona inyungu itari guhitiza, ahubwo ni wo mwanya wo gushikama ugategereza kuko business yose isaba igihe kinini ngo imenyekane. Ikosa rya kabiri ba rwiyemezamirimo bashya bakunda guhura naryo. Akenshi iyo ugitangira business uba wumva ushaka guhita umera nk'abagafashe. Iri ni ikosa rikomeye rikorwa na new entrepreneurs ryo gushaka guhita bamera nka ba rwiyemezamirimo bubatse izina. Wabona umukire runaka ugahita wumva nawe waba nkawe vuba vuba. Ibi ni amakosa akomeye cyane kuko bishobora kukubita hasi ugatangira kuri zero. Ni byiza kwifuza iterambere ukagira n'abo wigiraho, ariko ukazirikana ko iterambere riza mu buryo buri progressive ariko udahubutse. Gutera imbere ni ibintu ukwiye kumenya ko biza gake gake, ukagira n'abo wigiraho ureberaho, ariko bigenda biza gake gake. Si byiza guhubuka ngo wumve ko wahita umera nk'abandi baherwe cyangwa abandi bakire runaka bubatse izina. Ushobora gusanga nabo byarabafashe igihe kinini cyangwa se ntuzi n'inzira banyuzemo kugira ngo bagere aho bageze. Barebereho bakubere icyitegererezo, ariko umenye ko kugera kure bisaba kugenda gake gake, ntuhubuke. Ikosa rya gatatu ba rwiyemezamirimo bashya bakunda guhura naryo ni irijyanye no kugerageza kumva ibitekerezo by'abantu benshi. Iri ni ikosa rikomeye cyane kuri ba rwiyemezamirimo bagitangira, aho usanga banyotewe no gutega amatwi umuntu wese uje abagira inama. Uzasanga hari uza kubwira ati wakora iki, warangura bino, wakongeramo biriya na biriya ni ingenzi, n'ibindi n'ibindi byinshi. Ibi muri business babigereranya n'umugore ugisama bwa mbere, aho usanga agira abajyanama benshi baba mama bakunze kwitwa free advisors. Abo bose
usanga bamugira inama z'uko akwiye kwifata mu bihe byo gutwita. Muzasanga avuga ati "Jyewe iyo ntwite nkora ibi n'ibi. Jyewe iyo ntwite nkwi ibi n'ibi. Jyewe iyo ntwite nitwararika gutya gutya." Sha ukwiye kumera gutya kujya uzabyara umwana mwiza. Ukwiye kumera gutya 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 gutya. Mu by'ukuri abajyanama ni beza, ariko nanone bashobora kukurindagiza. Bashobora kuguha ibitekerezo bikagucara injinga, ugata ibyo wamenye, cyangwa se ntubahiriza inama za muganga. No muri business rero niko bimera. Abo twita free advisors baba ari benshi, kandi bose siko baba bagukunze. Hari n'ababa bifuza ko utsikira ugahomba burundu. Niyo mpamvu muri business ni byiza gutega amatwi, ariko ukuremo iby'ingenzi byakugirira umumaro, iby'ingenzi bishobora gutuma ugera kuri target zawe. Ikosa rya kane barwiyemezamurimo bashya bakunda kugwamo ni uguhita wumva success wayigezeho. Amwe mu makosa akomeye cyane barwiyemezamurimo bagwamo bagitangira ni ukumva ko byakemutse ubwo watangiye kwikorera. Wagira amahirwe yo kubona inyungu mu bikorwa, ukumva ugeze kure, ukumva ko ya nyungu ubonye mu buryo utatekereje ari ihame, ugasanga uhise utangira kuzamura intugu, ugatangira kuryoshya wizera ngo n'ejo nzabona ndi. Aha rero uba wibeshya cyane, kuko muri business ibintu birahindagurika cyane. Amahirwe ya none siyo y'ejo. Uyu munsi ushobora kuba wungutse, ariko ejo n'ejo bundi ntugere na dukeye uronka. Muri business ni ngombwa kubyaza amahirwe ibyo winjije, kurenza kwifashisha cyangwa kwifurahisha mu byo waronse, kuko bishobora kugushirana nta yindi nyungu izaza. Ikosa rya gatanu barwiyemezamirimo bashya bakunda kurugwamo ni irijyanye no kumva uri boss kurenza kuba umukozi. Ikintu kibi gihemukira barwiyemezamirimo ni ukumva ko nta muntu uri bumubaze kutubahiriza inshingano ze. Ahora yumva ari boss, ntiyumvemo kuba umukozi wa business ye. Ibi rero bituma wica akazi, kuko igihe cyose ushakiye nibwo ukingurira, cyangwa se ugakingira igihe ushakiye, utaha igihe ushakiye, ndetse ugashiduka byakuremyemo ubunebwe. Bityo abakiriya aho kukugana bakakwijujubira. Buriya kuba bosi umuntu abigirwa n'abandi kubera umumaro abamariye, ariko kwiyumva kuri bosi bikugabanyiriza ishyaka ryo kwikorera ushyizeho umwete. Niyo mpamvu kuba rwiyemezamirimo iyo ugitangira ugatangira wumva kuri bosi wagafashe ni ikosa rikomeye cyane, kuko birakudindiza rimwe na rimwe n'intego zawe ntuzigereho. Gerageza kuba umukozi wa business yawe kurenza kuba bosi wa business yawe. Ikosa rya gatandatu, kutagira igihe ngenderwaho cyangwa se kujarajara, kujagarara. Iyo ugitangira kwikorera usanga ujagaraye, ntubashe kwiha gahunda y'amasaha ngo umenye igikenewe kuri buri saha. Uzasanga kenshi uhugiye muri business ukibagirwa gahunda yo kuriraho, gahunda ya siporo, gahunda yo gusabana n'abandi. Nyamara ibi nabyo ari ingenzi mu buzima, kuko bishobora no kugufasha gutekereza neza no kurushaho kwaguka muri business yawe. Ndagushimiye wowe ugitangira kwikorera cyangwa se uteganya kuba rwiyemezamirimo. Iyi video hari icyo yabigufashije? Niba ari byo, bitwereke muri comment. Kandi ntugende udakoze subscribe kugira ngo tujye twibanira no mu zindi poste zose tuzadushyiraho. Urakoze cyane.